Nahoze numva ibihangange muri social media, ndavuga ba Dumba, ba Godfather, ba Clement n'abandi, bavuga ibyo guca inyuma abagore, ngo guca inyuma, guca inyuma, guca inyuma. Njye nta bwoba mfite, mfite ubushobozi, naburira da, naburira. Ahubwo Imana amenya yarambonye kare, uko iyo mbigerageje baransebya. Abaginga baransebya sha, ngo cyokere, ngo ntacyo wumva, ngo ni nko gutunga mu ijoro, ngo reka reka reka, ngo Allah, ngo cyokere ni nko gutunga mu ijoro. Cyokere ngo sinkumva, sinkumva kajya ntonyumva gute? Ni wowe wikoreye ubwato po, ntacyo mba ntakoze usebanye jewe ntacyo. Iyo bitaba ibyo, umugore wanjye yagize umugisha nyine, nzabasubiramo kujya kugira ngo muzajye kunsebya, sinzabasubiramo. Ntacyo nyumva, ntonyumva. Ni igicucu. Kera nakundaga kwivugira ibintu by'ibishegu ariko simbikore. Noneho abatipe bamwe batangira kujya bakeka ko ndi ikiremba, bakajya babivuga ngo tuzamugerageza, ngo ya ngo ni ikiremba, abandi bakabyumva. Bitangira numva ari nk'ibyo gukina, ariko bigeze numva byarakomeye, byageze kure, abantu basigaye bankeka. Noneho umunsi umwe mpimba umutwe, kuko nta mukobwa nashoboraga kwegera, ntabatinyaga. Mpimba umutwe ndagiye njya mu nzu, nzi ko abandi bari bunyumvirize bari hafi aho ngaho, mbese nahakikije ko batambonye ninjira. Atangira nkajya nivugisha nk'aho ari abantu babiri, nkitakisha, nkivugisha, nkisobanurira, nkimyoza ibintu byinshi, mbese rwose nabikubwira, nikoreshaga ibintu nk'iby'imandwa. Oya rwose, ibintu nk'ibyo urabyumva, mbese ntiriwe mbikubwira. None ibitipe havamo kimwe, sinari nzi ko ari akantu k'akenge umuntu areberamo akakubona. Abona izo nzu nazo zo mu biturage, ararunguruka, baraturika, baranuka, baraseka, bati cyo bati ibyo wikoresha koko n'ibiki? Ntitukureba, ntureba, ntiwambaye ishati y'ubururu, ntuhagaze kunuza ku idirishya, ntufite. Baransobanurira neza neza, numva bambonye. Allah, nahise nicara, ndabunda, ndaceceka, ndindira ko baza kugenda. Bakajya bambwira ngo nisohoke, nkanga gusohoka. Bageze aho baragenda. Kuva ubwo ndavuga sinzongera kwiyemera, ariko navugaga nk'imandwa. Ariko ndabihishe, ndabivuga mu kizungu kugira ngo hatagira n'undi wabyumva nyine. Igicucu ni igicucu, kina tiyatere mu bintu byo kurongora koko, uragira ni igicucu. Ndabivuga ngo n'isoni zirarya mu maso. Ariko rero buriya ibyana byo mu cyaro harimo bimwe biba ari ibiraya, hari n'ibindi biba bitari ibiraya. Njye nabaye agasore ntarabimenya neza, ariko mbishakisha, numva nshaka gutereta wa muntu nkakimajina, ariko sinumva ukuntu kimeze, bikancanga. Noneho rimwe twari turyamye hamwe n'abakobwa hafi yaho, mbese bwari bwegeranye, ariko nari narumvise ukuntu abantu ngo babyuka nijoro bakagenda bakiha, bakajya kukiba. Ndagenda ntengurwa, ntengurwa, nanjye ndabyuka ndatengurwa. Noneho natengurwa kandi ubwo ndamera n'amacandwe cyane, amacandwe nayo nkumva arivugiza amanuka ngo gutu kubera ubwoba. Nashinga ino rikenda ko nkumurutura ngo rinkubite hasi, narishingaga nabi, ubwoba, mbiri icyuya, mbiri icyuya, kujya kumugeraho kandi hari muri metero nka tungahe, utumetero duke, ariko nasaga n'umuntu ugenza ibirometero 100. Noneho ntwara agatoki buhoro buhoro buhoro, nkozaho agaki, narasimbutse, nagize ngo nkoze ku kinyabwoya. Nsimbukira ku buriri nisinziriza. Umukobwa ahagurukira hejuru avuga ati ninde? Ijwi ntawe wabimenye, n'abagenzi banjye bose bari basinze, nanjye ndagona igicucu. Yamfata, yari kunyica, yari kuyakuraho we, kuyamena.